Hey yo, what's up my people? Welcome back to my YouTube channel. So ndizera ko mumeze neza aho muri hose, Imana iri kumwe namwe. So uyu munsi tugiye kuganira none kuri Kikuu nkuko bisanzwe nkuko mubizi. Kisanzwe bafite ibicuruzwa byinshi kandi ntekereza ko benshi mukomeje kubigura. Nzi ko mukwiye kwitabira gukoresha online shopping cyangwa se online marketing uburyo mushobora guhaha ibintu mwibereye mu rugo se cyangwa se ahandi hantu hatandukanye. So kuko Kikuu ni imwe muri website cyangwa se online marketing ishobora kugufasha mu kugera ku bicuruzwa runaka mukene. So uyu munsi hari akantu nshaka kutuganiraho kongeweho cyangwa se gashya kuri online Kikuu website. So bakita flashsale cyangwa se flashsale mu ndimi z'amahanga. Flash sale icyo isobanura ni nka discount cyangwa se promotion ku gicuruzwa runaka iba yatanzwe nyine na online marketing. Ni ukuvuga ngo bo bashyiraho discount ku bicuruzwa byabo cyangwa se icyo bita promotion cyangwa se igabanyirizwa ku bicuruzwa byabo runaka kugira ngo abakiriya babigure cyangwa se ibyo bicuruzwa bibashe kugurwa. So nicyo flash sale bishatse kuvuga cyangwa se abantu bashobora kuba babibonye kuri Kikuu, abantu bari kujya online bagiye kugura bakaba babibonaho cyangwa se bakabona iyi layout yabo y'ukuntu igaragara, iyi homepage yabo y'ukuntu igaragara, iyo umanutse gato uri kugenda ureba cyangwa se ukora icyo bita view, ugenda ubona bimwe mu bicuruzwa bafite hamwe n'aho ngaho handitse flash. So aho ngaho handitse flash sale ugakirikaho ushaka kureba ibyo bicuruzwa biri kuri promotion cyangwa se byakozwe byakorewe discount muri ibyo bicuruzwa, ukaba wahitamo igicuruzwa runaka cyane ko biba byagabanyijwe amafaranga, niba cyaguraga amafaranga menshi kikaba cyagurwa amafaranga make. So aha ngaha barakwereka flash sale nawe nyine uburyo byubatse, aha n'igihe biri bumare, ni ukuvuga ngo bo basetinga igihe ibyo bicuruzwa biri bube biri available ku buryo iyo uje ugasanga amasaha yarenze murumvikana nyine usanga ibyo bicuruzwa byavuyeho bashyizeho ibindi. So ni byiza ko niba ushaka kugura igicuruzwa runaka cyangwa se icyo wakunze uhita ukigura runaka cyangwa se utanga order ako kanya ukibonye kugira ngo kibashe kuba cyakugeraho nta mpinduka zibayeho cyangwa se ukakibura. So ni ukuvuga ngo muri ibi bicuruzwa ni wowe uzi ukihitiramo igicuruzwa runaka. Murabibona hano bigiye biriho, iyo ubona bacishijemo akarongo cyangwa se mu mafaranga yo hejuru cyagurwaga mbere hariho akarongo bitumenya yuko nyine ari discount bakoze cyangwa se promotion cyangwa se flash sale aho bibumbiye byose. So ni ukuvuga ngo niba cyaguraga wenda tujye nko kuri iki gicuruzwa cyanditse cya smart wireless IP, ni ukuvuga ngo ni kamera, urumva niba yaraguraga ibihumbi 26 n'amafaranga 311 y'amanyarwanda, ubu ngubu ikaba iri kugurwa amafaranga ibihumbi 18 n'amafaranga 512 y'amanyarwanda, kuvuga ngo bakoze icyo bita promotion. So iyo uje ukamanuka ku bicuruzwa byose ugahitamo, ni ukuvuga ngo twebwe reka turebe wenda twitemo kuri no flash disk, ni flash disk ya send disk. So iyo uje ugakirika cyangwa se ugakanda ahantu hari icyo gicuruzwa runaka washakaga kureba ubusobanuro bwinshi buhagije kuri cyo, ni ukuvuga ngo twari twahisemo kureba iriya send disk cyangwa se la flash ubusobanuro bwinshi bagisoma, ni ukuvuga ngo kuri Kikuu baguhereza ubusobanuro bakaguha amafoto yose y'ukuntu iyo flash iteye cyangwa se ahantu ikoreshwa. Ni ukuvuga ngo hano hariho kurere y'umutuku cyangwa se ibara ry'umutuku, bakubwira discount uburyo bayimanuyeho cyangwa se promotion bashyizeho ni 19%. Hano hejuru haba ari amafaranga igurwa, ubwo hano aba ari ubwoko bagiye bafite, niba flash disk ya GB 32, GB 64, GB 128, GB 128 kugeza kuri TB2. Wow, TB2 nanjye sinzi flash ukuntu yaba imeze, ni big, ifite ubushobozi bwo kuba yajya ibintu bisoba. Hano bakubwira kara yayo uburyo imeze, niba ari silver cyangwa se indi kara ushobora kudalinga bakaba bayiguhereza. Capacity ni bimwe twavugaga haruguru, gigaba cyangwa se store cyangwa se ubushobozi bw'iyo flash disk ugiye kugura uburyo bungana. So ukaza ukareba estimate time yabo cyangwa se
igihe yasho ibera kuba yagira angane ni buy now angane ho baguhereza nyine option yo kuba watangira ku dealinga nawo kugira ngo baguhereze icyo gicuruzwa runaka mbibutse yuko kugira ngo ubashe kubagura ikintu kuri ubanza kuba warakoze registration registration nizera ko nabyo twabirebyeho so no kuvuga ngo hano baguhereza product details ukuntu bijye bimera description iyo product yo kuba wagura kuvuga ngo ibi byose nicyo bisobanuye muragenda mubibona ukuntu bimeze so no kuvuga ngo hano kuri feedback n'uburyo abakiriya baba baragiye nyine aba baraziguze mbere ukuntu bagiye batanga feedback y'ukuntu imeze niba ifite quality cyangwa se ibyo expectingaga ariko bimeze so ni ukuvuga ngo icyo cyari igicuruzwa kimwe turebe ikindi kiyo seti y'ibyo twari twarebye so nkuko mubibona hari ibicuruzwa byinshi bigiye bitandukanye so ibi byose ni bimwe mu byo bagiye bafite biba byagezweho kuri discount cyangwa se promotion uyu ugenda uhitamo se reka turebe igitandukanye nicyo twari twahisemo mbere kugira ngo turebe uko bimeze so wenda reka duhitemo kuri ibi bijyanye n'ubwiza bw'abari cyangwa se ubwiza bw'abakobwa so ku bijyanye n'iby'ubwiza bw'abari urahazaho ugakanda nk'ibisanzwe so hano niho baguhereza description cyangwa se ubusobanuro bw'ibyo gicuruzwa ugiye kuba wareba cyangwa se uburyo kimeze so nk'uko mubibona ni gutyo bagenda baguhereza amafoto y'ikintu gicuruzwa cyangwa iyo product ugiye kuba wagura ibi ngibi bimenya ari ibijyanye n'abagore cyangwa se igitsina gore muri rusange imyambarire yabo nk'uko mubizi so ni brand name items n'ibindi nk'ibyo ngibyo so ntabwo nziho byinshi so guys ahangaha nyine niho byose biba biri wowe uraza ugahitamo igicuruzwa ushaka ko wagura kiba kiri kuri promotion icyo ari cyo cyose hano wagikunze cyangwa se bijyanye n'ibyiyumviro byawe icyo wumva ushaka ahangaha kiba cyashyizwe kuri promotion ushobora kuba wakibona so reka turebe n'iyi ngiyi yindi ku bijyanye n'abagabo n'ibijyanye n'imyambarire cyangwa se iby'abagabo dukunda nk'uko mubibona iyi nkweto ni nziza nziza bya tari so nk'ibisanzwe ahangaha ni discount price y'aho bayimanuye bakajya cyangwa se ku ijana uko bingana ni yamanuwe 11% ni amafaranga iri kugurwa mva buying ni uburyo ushobora kuba wakigura so ntekereza ko hano wahageze ugenda ubona ubusobanuro bigiye bitandukanye group size bakakubwira amastayiro bijyanyeho so aba ari ubwoko bw'inkweto abagabo bambara so guys nibyo ngibyo nashakaga kubabwiraho ku bijyanye na flashsale cyangwa se ushobora kuba wajyaga kuri Kikuu ushaka kugura ikintu ukaba wabona haranditse flashsale bikakuyobera cyane ko barabyoroheje website yabo igihe niba ubona buriya biri muri kureri y'umutuku cyangwa se biri mu ibara ry'umutuku ujye umenya ko ari igabanyirizwa cyangwa se ari ibiciro by'icyo gicuruzwa runaka so flashsale nicyo bivuze niba ujyaho ukabona flashsale ujye umenya ko ari promotion cyangwa se igabanyirizwa ry'ibiciro runaka byabo bashaka kuba bagurisha so ndizera ko mwaryoheye cyangwa se mwishimiye kumenya ubusobanuro bwa flashsale cyangwa se banukanze subscribe kuri YouTube channel ibindi byiza byinshi biri imbere kandi dushyira imbere mwebwe cyangwa se dushyira imbere ibyishimo byanyu cyangwa se dushimenye kumenya byinshi nibyo by'ingenzi
So murakoze byari byo ngibyo narimba afite uyu munsi. Taka ya di flashsale. So murakoze Imana ibarinde.